Iminsi y'ingenzi cyane kurusha iyindi mu buzima ni umunsi wavutseho n'umunsi wamenye icyatumye uvuka. Ntugaterane amagambo n'ibigoryi, kubera ko bizakumanura bikagushyira ku rwego rwabyo, maze bigukubitisha ubunararibonye bwabyo. Niba uri kuvuga ukuri, nta kindi uba ugomba kwibuka. Ukuri gukwiriye kubikwa nk'ikoti, ntabwo gukwiriye kujugunywa mu isura imeze nk'isume itose. Buri wese ni nk'ukwezi, agira uruhande rw'umwijima atajya yereka abantu. Ibintu bibiri tuzicuza turi ku buriri bw'urupfu ni uko twakunze gake, tukanatembera gake. Jya kure y'abantu bapfobya ibyifuzo byawe. Abantu batoya nibyo bakora buri gihe, ariko abantu bahambaye batuma wiyumva ko uzaba nawe umuntu uhambaye. Umuntu azakora ibintu byinshi kugira ngo akundwe, azakora byose kugira ngo arangamirwe. Iminkanyari ikwiriye kwerekana ahahoze inseko nziza. Niba ufashe imbwa ishonje, ugomba gutuma itera imbere, nayo ntabwo izakurya. Iri ni ryo hame ritandukanya imbwa n'umuntu. Umurava urwanya ubwoba. Kumenya kugenzura ubwoba ntibivuga ko nta buhari. Ubugwaneza ni ururimi abafite ubumuga bwo kutumva babasha kumva, n'abafite ubumuga bwo kutareba bashobora kubona. Ibintu byonyine ukeneye muri ubu buzima ni ukwirengagiza no kwigirira icyizere, nibwo uzabasha kwizera intsinzi. Umuntu udasoma nta cyiza arusha udashobora gusoma. Ukuguriza ni umufatanyabikorwa ugutiza umutaka iyo izuba ricanye, ariko umunota imvura izatangira kugwaho azaba ashaka ko umusubiza wa mutaka. Ubwoba bwo gupfa bukurikirwa n'ubwoba bwo kubaho. Umuntu witeguye mu buryo bwuzuye ni uwiteguye gupfa akanya ako ari ko kose. Kubona agaciro k'ibyishimo byuzuye ni uko ugomba kugira uwo ubigabanyirizaho. Uburakari ni nka aside igenda yangiza buri muyoboro ibitsemo kurusha uko yakwangiza aho yaba yitekeye. Amasiganwa y'abantu agira intwaro imwe ikora by'ukuri. Iyo ntwaro ni uguseka. Urusaku ntacyo rugaragaza. Uburyo inkoko isakuzamo imaze gutera igi, uba ugira ngo iteye asiteroyide. Asiteroyide ni ibibuye biba bizenguruka mu isanzure. Kora buri munsi ikintu udashaka gukora. Iri ni itegeko ry'izahabu. Kubura amafaranga ni umuzi w'ibibi byose. Iyo abantu batangiye kujya bakubeshya uko wari umeze ukiri muto, ni ikimenyetso kidashidikanywaho ko umaze gusaza. Mbese muri iyi migani ni uwuhe wagufashije cyane? Wunyandikire muri comment. Kora subscribe kugira ngo ujye ubona izindi video nk'izi. Kora like niba wabikunze. Channel yitwa Right Way, naho njye Ndishimwe Joseph. Murakoze, dusubire ubutaha.